ijambo ry'uwiteka imana nyir'ingabo ngira ngo dusome muri uyu mwanya turayisanga mu gitabo cy'umuhanuzi yesaya ibice mirongo ine n'icyenda umurongo wa cumi na gatatu umurongo wa cumi na kane n'umurongo wa cumi na gatanu n'umurongo wa cumi na gatandatu igitabo cy'umuhanuzi yesaya mu bice mirongo ine n'icyenda umurongo wa cumi na gatatu tugeze ku murongo wa cumi na gatandatu ririmba wa juruwe nawe wasi we unezererwe mwa misozi mwe muturagare muririmbe kuko uwiteka amaze abantu be umubabaro kandi abantu barengana azabagirira imbabazi ariko si aravuga ati yehova yari ntaye uwiteka aranyibagiwe mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa ntabababarire uwo yibyariye icyo bo babasha kukwibagirwa ariko ngeweho sinzakwibagirwa dore nguciye mu biganza byanjye nkuca imanzi kandi inkike zawe ziri imbere yanjye iteka ryose imana ishimwe naya magambo ugira ngo tuganire turagushimiye iyo witeka imana nyir’ingabo tugushimiye ko iyo umwanya wo kuganira ijambo ryawe n'unyemerewe kugira ngo ijambo ryawe rikomeze kugira umuriro mu bugingo bwacu kandi umuntu wese ugiye kuryakira aryakirana umutima ukunze icyubahiro kibi cyaberewe mu izina rya yesu amen ijambo ry'uwiteka imana yatubwiye ngo ariko siyoni aravuga ati yehova yari ntaye uwiteka yari mbese umugore yabasha kwibagirwa umwana yonsa ntababarebe n'uwo yibyariye icyakora we wabasha kwibagirwa ariko ngewe sinzakwibagirwa dore ngo uciye mu kiganza nk'uca imanzi kandi inkike zawe ziri imbere yange iteka ryose imana ishimwe n’aya magambo kugira ngo tuganire kenshi duhura n'ibyago n'amakuba n'intambara n'ibitugerageza rimwe na rimwe tugatekereza ko imana yaturetse cyangwa imana yatwibagiwe ariko ijambo ry'uwiteka imana rivuganye nawe muri uyu mwanya yavuze ngo koko umugore ashobora kwibagirwa umwana yabyaye akibagirwa n'uwo yonsa ariko ijambo yavuze ngo njye uwiteka imana areruruya naguciye imanzi mu kiganza kandi inkike zanjye cyangwa inkike zawe zizahora imbere yanjye iteka ryose imana ishimwe nibyo koko abantu bakwibagirwa uwo mwashakanye ashobora kukwibagirwa imiryango yakwibagirwa ariko njye uwiteka biratube ngo ntabwo azakwibagirwa ishimwe kiranuka wirinde icya n'igisa nacyo ijambo rivuze ngo njye uwiteka ntabwo nzakwibagirwa ijambo rikomeye ririmo ngo naguciye imanzi mu kiganza alelouya naguciye imanzi mu kiganza kandi nk'ike zawe zihora imbere iteka yagiteka ishimwe isi yakwibagirwa sosiyete yakwibagirwa wowe wagiriye neza yakwibagirwa ariko ijambo bivuze ngo njyewe uwiteka sinza kwibagirwa iryo ni isezerano rikomeye njyewe uwiteka sinzakwibagirwa kwibagirwa umwana wibyareye yakwibagirwa mpande turengere inshuti zakwibagirwa ariko ijambo bivuze ngo njyewe uwiteka sinzakwibagirwa kwibagirwa mpande nshimwe ikomeze ku witeka utazakwibagirwa mpande nshyirwe hejuru umuntu ashobora no gukwibagirwa atari uku kwanga bitewe n'ibiharimo bitewe n'ibimuhugije ariko imana yacu nishimwe ivuganye natwe ngo njye witeka sinzakwibagirwa kwibagirwa imanzi mu kiganza ndakwifuriza kuba mu kiganza cy'imana ndakwifuriza kuba mu kiganza cy'imana kugira ngo igihe cyose witeka imana ajya kubona mu kiganza cye wenda umubyeyi yakwibagirwa umwana ariko witeka avuganye nawe batazakwibagirwa imana ibaho umugisha rero imana ibagere neza mukiranukemue maso mwirinde icyane gisa na cyo witeka imana hazabibagirwa imana ibagere neza mu izina rya yesu amen